Cyangwa undi udafata Igera, inzira yewe, ngo guma hano mu rugo rwawe, Ntakubwira ujye ngo kuzana ugenda ibintu. gushaka Navuze ngo mvaho. Mugendane nyine, mukomezane. Wowe urambaza Ariko icyo Nyine ushaka nimwe- ese ko ndeba wababaye kuko agiye kumpa ibyaro? Oya, Niba ntabwo nawe witega unyise ntiwongeye no kunkora. Ntabwo nababaye. Uzi Ahubwo- ibyo yajyanye, ahubwo uzi ibyo yajyanye. Reka tumwihorere, ariko ubundi Reka mbanze nkubwire. Nta n'ibyo muhaye, nta n'ibyo muhaye, reka Uzi tumwihorere. ibyanjye yajyanye uko byari bimeze? Dore ndiye nana. Ibyo yajyanye byari byinshi we, ibyo yajyanye byari byinshi. We, reba ukomeje guteza mu rugo rw'abandi. Ubushize urabizi. Ibintu byanjye. Fata inzira, genda ajye kuguha ibintu. Uzi ibyanjye byagiye uko byari bimeze? Uyu mugore ngiye wamvaneho. Reka, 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 baragushutse, baragushutse, genda. Oya, winyereka ngo uyu mugore ni gatumwa, mbabarira kuko komeza. Mava nikubita umuntu. Komeza. Iyo baba noneho Komeza. urimo uramuteza. Ngo cana ujye. Oya, mukubite. Oya, komeza, komeza. Nafashe nk'iri kunyiba se uyu mugore ndamubaza iki? Haguruka cyangwa tugende. Genda. Ariko bikora. genda. Guteza induru Oya. z'abandi. Kongera kugaruka Umva. hano. Genda. Urabona none ibyo ndi bukorere hano. Genda. Urakora biguhe. iki? Umva, wibeshye yongera ugaruke. Genda Ukate biguhe wongera ugaruke. wowe. Ahangaha niho kigomba kuba gasoje, njyana, zamuka, kirimo hano n'ugitabye. Yesu we! Ngiki, ngiki. We! Yera we! Mwana wo mu ijuru we, ni ibi byanzongereje burya, ni ibi ngibi. Nibyo koko, habonetse muganga gakondo uvura amarozi y'ubwoko bwose, gutsirika ndetse no kugaruza ibyibwe. Avura amarozi arimo nk'ibitegano, ibihuhirano, ibigaburano, nyabingi ndetse n'ibindi. Ikindi kandi agakongora inyata. Ushaka kuvugana na muganga gakondo, wamubariza kuri nimero ya telefone ikurikira. Ku magara yawe hakiri kare hatatagutenguha di. Abakunzi bacu bose mudukurikiye, ni kuri Keza TV Show nk'ibisanzwe. Nongeye kubasuhuza mwese, gukomeza kugira ibihe byiza mwese tubana umunsi ku wundi. Nizere ko mumeze neza mwese aho muri. Uyu munsi rero turi kwa Mama Vanessa. Ngira ngo murabizi ko muri iyi minsi havutse ibibazo, ariko bisa naho birimo gukemuka. Reka tubegere twumve uko bimeze hagati y'uko bari kubikemura. Ndashaka ibintu byanjye kandi narabyumvise ubimwemera. Ese ko nabyemeye ko nimbere? Nubyumvise avuga ko yabizanye. Ko ariko Ntabwo yabizanye, ariko ntiyabizanye. Nyine ntabwo mbizi niba ubizi. Nyine genda gakeya, nimba warabyumvishe nyine banabikurikiye. Wabibwiye Mama Vanessa. Nyine ibyo ntabwo. Ngewe numvishije ngo ku bintu byanjye yabizanye akabiza. Genda gakeya, itonde, sibyo? Oya, ndabikeneye. Wabikurikiye, wakurikiye ikiganiro twakoranye na Mama Vanessa, amubwira ko hari aho nabifa, hari aho nagenda bishyira. None rero ko warabikurikiye ukabyumva, ngenda gakeya. None se urashyiraho ngo yabizanye iwanjye mu buhe buryo? Nitonde. Urashyiraho ngo yabizanye yabishyize, ariko yarabizanye. Erega wangiriye neza, Ariko uracumbikira. ntiwongere kuvuga ngo Ariko yarabizanye. Ntiwongere kuvuga ngo yarabinzaniye. Ikibazo we ntazi aho biri. We yarabizanye. Ntazi aho biri nyine, nawe bibaza umugabo we. Ntabwo Yabizanye. yarabizanye, ariko ntabwo nanjye nzi aho biri. Ese wagiye gake? Tegereza rero abikubwira aho yabishyize. Wagiye gake? Nese nimba waracumbikiye, wagiye, nimba warangiye neza ukacumbikira. Nese mva nkubwire, mva nyine nkubwire, genda gake, ariko genda gake, wivuga amagambo menshi, wivuga amagambo menshi, uvuga amagambo Ahubwo make. reba induru muri kunterera ku muryango, reba induru muri kunterera ku muryango. Iyi nduru ya buri munsi n'ahantu ncumbitse, bite? Tuza, tuza ngusobanurire. Nansobanura, ariko yarampemukiye kugira ngo mucumbike nanjye. None se nyine nahakanye ko naguhemukiye? Njye naguhakanye ko naguhemukiye? Niyo nyitirano. Nyine itonde, nyine mbikubwire, mbigusobanurire. Bansobanurira mbyumva. Njyewe umva nyine nkubwire, njyewe nabyitije ngira ngo mbone uko usubira kwa Mama Vanessa. Nyese ibyo kwa Mama Vanessa birandeba, ku buryo ugiye kwiba ibyanjye ngo ugiye gusubira kwa Mama Vanessa? Abagore mugira amagambo Nyine ni menshi. za nduru mushaka kundohera ku Amagambo menshi. muryango, munsakuriza, Mbese utabituba munsakuriza, kungusobanurira? Mbese mumena umutwe ku muryango wanjye. Kuki Umva nyine ukuntu utatekereje byagenze. ukuntu Umva nyine ukuntu nakugiriye neza ngo ngucumbikire? Ngaho banza uvuge basi. Ndakugaburiye, ndakwambitse, urisize amavuta, urandavomye Uranyambitse? amazi, urisi urose, urangije urisize. Uranyambitse se? Ufashe inzira. Uranyambitse se? None se Ntikimuka. atabikora, ntiyari sheri wawe? Ntiwavugaga yuko afite umugore Yari wanjye w'inkunguzi? se ko nari mucumbikiye ngira ngo usi yambwiye ko azagaruka Mujye iwawe. muceceka. Ibyo se by'ubushoro- Mujye muceceka, mujye ntabwo muceceka. yagaruka Ibyo se by'ubushoro yiba bikuye he? ibyanjye Bimubaze, windeba, bimubaze. Ibyo Bimubaze. by'ubushoro se bikuye he? Atari ukugira ngo abigarure. Komeza ubimubaze rero, bimubaze. Bimubaze. Nyumva nyine nawe ko nyumva nyumva. Ndakumva icyo ariko Amagambo abagore n'amagambo bimubaze. Uburakari hejuru y'ibintu byanjye wibye. Naby'uburakari umva ukuntu byagenze. Naby'uburakari nyumva ukuntu byagenze. Ndimo ndabyumva nayateze. Ibintu nabifashe ngira ngo muri kusubira kwa Muvanisa. Yaramereye nabi ambwira ngo ibintu ngo yari ibintu nigeze kuhava makuye nyiri kumwe n'umugore wa kabiri. Ubwo byaye ngombwa yuko nitiza ibyawe kugira ngo urukurinjira kwa Muvanisa kugira ngo usubire mu rugo kwako. Kuzitonda nyine ibyo uvuga amagambo makeya. Genza gace twumvikana. Ibintu byawe rero birahari humura uzanabibona. Sibyo naje mbishira ahantu cyane kugira ngo mbone uko ninji musura mu rugo rukuru kwa Muvanisa utonde ibintu byawe uzabibona. Hari ikindi amagambo nayi uzabimuha ryari? Uzabimuha ryari? Iyi nduru yo mu rugo rwanjye ko nayishaka. Iyi nduru sinyishaka. Nyumva. Waracumbikiye wanagize neza. Nta nuko utanagize wanakoze. Ariko wanyumvishije wakutonze wagiye gace yawe wagiye gace kandi. Iyi nduru hani wanjye buri munsi ntabwo nakwibye ahubwo narabyitije kugira ngo mbone uko usubira kwa Muvanisa. Se witiza ibyanjye iyo ugenda ukamugurira ibyo ku musozi se ko aho bicururizwa. None se nguye ko bihari nzabiguha cyo kibazo. Wowe iyo ubyitiza ukabimbwira wenda ukambwira ati rero genda gace y'ibintu byawe uraza kubibona. Ibintu byawe uraza kubibona Wagombaga rero kugira gute kubinsa ukambwira ati reka mbijyane. Mubwiye ko ariho byagiye, mubwiye ko ari uko bigeze. Ubushize namubwiraga ngo ntiwamukundira gutaha none ngo yari kugusaba ngo yari kugusaba ngo ibiki ntabyo nkeneye. Nimukumane ibyanyu, nimukumane ibyanyu. Ubushize naramubwiraga ngo dutahe ukavuga ngo ntaho ataha ntahajya ngo ntahajya none ngo yari kugutahira. Simubwiye ko simubwiye ko ndibuze kubimuzanira ibintu bya si ibintu byawe ushaka. Urabimuha gihe itondere biraza kukugiraho. Uri umugabo mubi w'imbobo ugenda wiba urangije ngenda kugerera impuhwe ndagucumbikira urangije inyiturana ati nzi kubiterura nkabijyana. Mugabo mubi w'imbobo none se ko babyemeye ko hanemeye ko bihari nuko unemeye urusuko itonde ibintu byawe birahari nimugoroba cyangwa se nzabikuzanira. Nimugoroba cyangwa se nzabikuzanira ariko utonde. Ngoye ngubwiye ngo ni nitonde hejuru y'ibyanjye. Umva ngubwire. Nyine umva ngubwire. Umva nyine ngubwire ariko ahubwo munsayidire niba ari uko bimeze rwose. Aranjyana si ibintu yabimpaye. Je murimo murasakuriza. Wowe weza gusakuza. Murasakuriza numva nanirwariye. Mumbabarire. Umva weza gusakuza. Mumbabarire rwose. Nagusobanuriye. Mumbabarire mumvire mu rugo. Nyine mvira mu rugo. Nagusobanuriye. Umva nyine ngubwire. Mumvire mu rugo nyine ujye kubimubaza aho ari. Ugenda kwereka umufata mufata akaboko, fata akaboko umugabo wawe ajya kukwereka ibyo bintu yabishyize. Nyine mufata akaboko mufata akaboko wowe mufata akaboko wajya kukwereka aho yabishyize. Mumvire ku muryango. Wakongera n'undi ukabiterura ukabinzanira. Nyine igenda gakitonda biraza. Ntago nibyo ariko nyitumuje ntago niza ngiye. Nakubwiye ko nabyitije. Witije iki ninde wari wagutije se kugira ngo umbwira ngo waritije. Akunda ubuzirwa nakubwiye ngo ndaza ndabishakisha urangije ati ntabyo najyanye none se kuba narabyitije. Yewe ndabona izi nduru zitazashira hano ntabwo zizahashira ntabwo zizahashira. Nyine fata komezanya nawe wowe mufata ajya kukwereka aho biri. Ariko mwumve na Keza uri kubavugisha mwumve kujya mu bigambo gusa karamirate. Amvire ku muryango reka reka. Nyine namusobanurire ko nabyitije ngira ngo muruko ngaruka kwa Mavanisa. Ejo nzayimuzanira cyangwa nimugoroba nimara akanya ndaza kuyimuzanira. Ubu kuko amagambo nabyo. Ivuga ngo nimugoranga ejo subwo ngiye nzaba ntegereje ejo iyo minsi ngaho uma niyiki. Wambwiye ati ni mu Rwanda bizana cyangwa none aho ubimbe bijyana. Nimugoroba ndabikuzanira ibintu. Nimugoroba sibyo bya nimugoroba. Akujya ugenda gace. Mujye munyana gace amagambo yanyu. Ubundi abagore mwabaye mote amagambo mugira. Uzajya usanga. Nakubwiye ko nabyitije, nakubwiye ko nabyitije. Uzajya usanga imisozi yose ari Nyarusange. Kugira neza ni bibi, gucumbikira abagabo b'imbobo nka bano. Uzajya usanga imisozi ari Nyarusange. Sabyihorere mwana nawe. Ibitutsi byose nyine babikurunde, babikurundeho. None se uragira ngo ngire nte? Uragira ngo ngire nte? None se nanjye mugabo babikurundeho nyine, mugabo babikurunde. Yewe umbwira ati kuva nabaho nigeze nkubwira ibyo bitutsi. Ntabwo nibyo ariko madamu, ntabwo nibyo neza kuri ubu. Nareba uvuga ngo ntabwo nibyo nari nakubwiye ko nabyitije, ko narabyitije, ko narabyitije. Reka ukome. Nataye igihe, nataye umutwe, ibintu byanjye, ibintu byanjye narasaze. Nataye umutwe. Si ubundi ibintu byawe bifite agaciro burakangahera? Biriya byamvagara, biriya bidafite n'agaciro. Nakusobanuriye ko nabibyitije kugira ngo uko nisubira mu rugo, sibyo? Nabyitije kugira ngo mbone uko nisubira kwa mugore. Bifite na miliyoni, birimo na miliyoni, birimo miliyoni, birimo miliyoni. Musobanurire, musobanurire mbe harimo nyine. Fata bwashize ubusego bwapfukaga. Wamviriye ku muryango, komezanya nawe mumvire ku muryango. Wigumya gusakuza hano ahubwo wamugana amavana mwirukana agenda. Komeza inzira ugendane nawe ajye kugenda kudusakuriza nagenda. Yegumya kudusakuriza nyine uduteze. Yegumya kudusakuriza neza nga mbwira niba uri bugende. Mufata akaboko, mufata akaboko. Uyu mugore wumva Ikinyarwanda, ariko Ikinyarwanda cyumva neza. Komeza nabiguza yanjye. Mukomezanye nyine. Umva navunitse. Urangije uraza uraterura uragenda ashaka ibyanjye. Mufate akaboko mukomezanye, ugende ujye bajye kubiguha. Ariko uranjyana ugiye kubimpa. Mukomezanye, mukomezanye. Mbwira niba ugiye kubimpa. Agiye kubiguha nyine, komeza mugende. Komeza. Ariko ubundi ko nuva washyushye. None ntashyuha mu nkurire urwara ku muryango. Urumva fayo uri guteza hano ariko. Mu nkurire ku muryango. Urumva fayo uri guteza aha ngaha. Ni njyewe uteza, ni wowe wayitejeje. Urumva fayiro guteza mu rugo rw'abandi. Ibyo ntabwo bindeba, njye nshaka ibyanjye, si wowe wayiteje. Njyewe ntabwo mwirukana, ahubwo mwese mukomezanye. Mwirukana hano iwawe, hano iwawe, ni iwawe yagumya. Wowe murasohokana ujya kumuhereza ibyo bintu bye. Ntakwirukane wowe. Murakomezanye. Ngwino ujya kumpa ibyanjye. Ndahebye kumbwira ngo aranyirukana se aranyirukana, njye nava. Ibyawe byavuye hose nabyo nabiriho. Shaka ibikoresho murakomezanye. Umva Byawe. None se birakusobanuriye, nagusobanurira ko ibyawe ndi bubikuzanire, ikindi ushaka ni iki ubundi? Ese gihe ki? Nimugoroba nagora ko nibizana nimugoroba. Ntabya nimugoroba w'intega nimugoroba. Ujya kubyikorera se. Ngaho nyikorera njyana none ubibona. Ariko ubundi mwakomejanyije ukajya kubimo. Ntabwo ngiye namukura hano. Uyu muntu ni wowe wamuzanye. Uyu muntu ni wowe uba wamuzanye. Ni wowe uba wamuzanye. Ahubwo mwebwe mukomezanye, mukomezanye. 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 Ibaze. Mugabo w'imbobo. Ibaze. Subure kwikaraga kuri indi. Urangije none ngo amafarisa nanjye. Ubwo muri kuri indi. Ariko uri kuza kunyaka icumbi ukuntu wari umeze. Ibaze. Unyumvire koko. Nari meze ne. Nari meze ne. Wari umeze ni wowe. Urumva. Kuko nawe waje kunyaka icumbi wishimye wari ubabaye. Urangije ufata ibintu byanjye atinze. None se ko nari kwatse. Dore ikintu cyaguha amahoro rero. Dore ikintu cyaguha amahoro ngewe ndeba. Induru ikagabanyuka aha hantu mudatuma bananyisohorera ntarabona aho nigira wa mugabo. Udatuma banyisohorera ntarabona aho nigira. Fata inzira ujye guha uno muntu ibintu bye amvire mu rugo. Kuko ubu ngubu nyir'urugo ibintu turimo byose biramugeraho nubwo atari hafi hano. Rero aho kugira ngo yumve ngo induru ngo mu rugo rwiwe mfasha ataza kunsohorera abana bakongera kurara hanze. Mbabarira kandi ndakwinginze. Nese ko ari kuba ndi mumbizi muhe nimugoroba. Ubi yuba waranabizanye hano. Agize amara ko abasaza bari aravuga amagambo menshi. Iyo uza kuba biri hano njye mba ninjiye nabisohoye kare ntabwo abakinsakuriza mu rugo gutyo. Kuko wamfashije mukomezanye ugenda guha ibintu byawe bakubwira ngo ugenda gushaka mugendane nyine mukomezanye nyine nimukomezanye bababaye kuko agiye kumpa ibyawe ntabwo nababaye uzi ibyo yajyanye reka tumwihorere ariko ubundi nta n'ibyo muhaye nta n'ibyo muhaye reka tumwihorere ibyanjye yajyanye uko byari bimeze ibyo yajyanye byari byinshi we ibyo yajyanye byari byinshi we reba mfaje guteza mu rugo rw'abandi ubushize urabizi genda ajye kuguha ibintu uzi ibyanjye byagiye uko byari bimeze reka baragushutse genda mukomezanye mugende shi buri munsi si uwo mugabo se nyine bagiye kuzamugaza imburagihe bagiye kuzamugaza buri munsi ibi byose niwo biteye ubu ntibamenye umutwe ubushize uzi ko banize ubushize uzi ko banize undi buraya gushobora ubushize banize reba kuntu ngana n'ukuntu buri munsi urankubitisha buri munsi ukankubitisha ariko papa Vane nzagire nte koko ubu nzajya nzira ko nitonda oya nzajya nzira ko nitonda oya mbabarira umbwire nzajya nzira ko nitonda buri munsi kashakuje kageza gute ariko ni wowe ubiteye none se buri munsi bajye bankubita buri munsi bajye bankocora ureba mwemere ko ndibuze kubimuzanira rero reka nkubwire ibi byose ni wowe ubitera si wowe ubitera amavane nkubwire nikagaruka si wowe ubitera buri munsi uzanagakubita ndabona bazanyica unahagazaho nuko nyine uzagakubite ntabwo akakurusha n'imbaraga papa Vane ndabona bazanyica buri munsi undi arambara akakurusha ubunini kubita agatikura none wowe ko ubibonye ukoze iki simbakijije se icyo ukoze ni iki simbakijije se njye hagati ariko ubigiyemo abanje kunsekura ku mutwe ariko nawe none ubu mutwe ntundiye nawe umuhaye akantu kagutya nawe umuhaye akantu mukubisa no kugikuta nawe mukubisa no kugikuta imbere ibi byose ni ingaruka zawe ubundi ubona ikintu uba ushaka ari nk'igiki Shamana we sha ubushize cyakoze mwana none nubu ndebera wagiye utuza koko wageze ubwo utuza ibintu nkorera buri munsi skora bicanye none se ke ubona batagiye kuzanyica ubona batagiye kuzanyica koko mu byukuri buri munsi ubona batagiye kuzanyica kumbwiye kugiye kumpa ibintu byanjye nkaba ndiye kugaruka uyu mugore ni gatumwa oya winyereka ngo uyu mugore ni gatumwa mbabarira kuko komeza ni kubita umuntu oya mukubite nafashe nyiri kunyiba se umugore ndamubaza iki cana ujya komezanya kabisa ngo ni nkubite umuntu we barimo barenda kunyica ngo ni we bafitanye ikibazo none ngo ni ngewe mbabarira hano hagarutse kuhamara iki nta kibazo ufite ubundi mu mutwe ntacyo mfite ndi muzima uri muzima neza kenge nta n'ikintu nongera kuvuga nge nta n'ikintu nongera kuvuga kuko uyu mugabo ntagiye kuzanyicisha buri munsi ntagiye kuzanyicisha ntabwo bibaho nafata inzira akomezanye noneho uzi n'ibindi nakomeza ngeze n'umuhino mukubite ntabyo ubundi yibanye n'iki ntabyo nkoze yibanye n'iki ntabyo nkoze naharara ntabyo nkoze ntabyo nkoze wowe ubwawe uteza ikibazo uba ari nawe ugikirinura ntabyo nkoze Nje namubwiye ko ibintu by'imizana nimugoroba ntabyo nkora amahirwe namwemereye ko bihari aragira ngo ugende bite ntabyo nkora bajye bankubita buri munsi erega ngo mama Vane ngo kubita umugore none se ibintu ko bihari ngo ni nkubita umugore ra ntabyo nkoze ntabyo nkora sinahava fa kuba namenye ko ibintu byanjye ubifite wana ufata inzira ujya kumuha ibintu aho wabishyize none se ntabwo nakubwiye ko mbikozana nimugoroba ko tugiye ntabwo ugarutse ufata inzira aho ujya kumuha ibintu ugarutse gukora iki cyangwa ugenda ubimuzanira ahangaha dukomezanye niba ari Ngarutse hano kwa mama Vanessa. Ariko ubundi ufite umutwe wazima. Yego ko Mana yanjye. Mbabarira ngo mama Vanessa nakubita umuntu, singiye kuzagwa hejuru y'abagore. Ubundi Nta bagore bagiye kunyiyicira. Wowe mufitanye ibibazo uba ari wowe ubikora, njye nta n'ibibazo mfitanye nabo. Yesu wayicaye ubundi niwe. Kandi uje gushaka ibintu byanjye ntabwo nahava. Wajya ukamuzanira aha ngaha mbere kuko nahava ngiye he we? Akava imbere y'umuryango w'abandi. Aho wicaye se niho biri, niho bikura. Ndahaguma, siho uri kuba, si waje kwa mama Vanessa? Njye ndashaka ibyanjye, ni hano uri kuba. Mavana wakubise umuntu akavuga. Njye ntabyo nakora. Ukubita ave ku muryango wawe. Umva, icara aho ngaho, icara aho ngaho, agenda abizana, agenda abizana biguhe, agenda abizana biguhe. Ntibagiye kuzanyica we, singiye kuzicwa n'abagore wagiye ukura urukuro. Wakubise umuntu wawe. Singiye Kanyenza n'umuhini sawa. Reka. Kanyenza n'umuhini. Kanyenza ndakubita ku muryango w'abandi. Ngiye kuzazira Ndakubita ku muryango w'abandi. Nta mujura ugira intege zikubita ariko. Umujura asura ni wowe. Ni wowe ureba. Nakwibye iki? Ngiye kuzagwa bugunisha. Urabizi televiziyo Genda. n'intebe n'ibiki byose wajyanye. Singiye kuzagwa Uri buguna kwikosora. abagore baniga buri munsi, Nta n'isoni. abandi bankubita buri munsi wa. Isigira vuba, shyiramo agatege aho uri kuntinza. Si urugatse wakora iki? Urimo gutuma ndi gushyuha mu mutwe. Ndashaka ibyanjye, winsakurisha ku byanjye. Gira vuba. Ibyawe byagiye. Gira vuba ariko. Ibikoresho. Ni wowe uzi aho wabishyize. Ni ibikoresho ntuzane. Barera baravuga. Ni ibikoresho. Ibikoresho akagira ngo ni ibintu Ni ibikoresho by'ahandi ariko mu maguru. Ntabwo ari ibyo mu maguru. Ni Ngenda ndashaka ibikoresho. Intebe, televiziyo bari n'ibindi ibyuma. byose wajyanye uranabizi kandi wisanga. Pavane, ndananiwe, ndananiwe mu bwonko kubera amahabara ujya ugira, ndananiwe Uri mu gusaba mutwe amavana. pe. Ujye ushinga abasazi. Oya, ndananiwe mu Aba ni abasazi. Sawa nyine. Aba ni abasazi bagifite bafite ikibazo mu abaniga, sinzi abankubita ku bikuta, sinzi abagize. Ninde? Ubwo se urabona iherezo ryanjye rizabiri? Ndayikoreye ibintu. Muzi kwita abana basa. Papa Vane, uzi ko ngiye kujya nicara nkamera nk'irobi, ibyo ukora byose nkakureba gutya Reba gusa. amavana ntukajya wishinga aba ngaba. Ni ukuri kw'Imana, ntabwo ngiye kujya nicara. Wowe genda umuhe ibintu byamve ku muryango w'abandi. None se wagarutse hano gukora iki ubundi? Wagarutse gukora iki? Mbabarira kabisa, papa Vanessa, mbabarira ugende umuhe ibintu bye rwose, ndakwinginze. Mbabarira ugende umuhe ibintu bye akomezanye nabyo. Amavani mwinginga bibi kuko si imvano turayibonamo. Ibyo wajyanye byanjye ntibyari ibintu. Wahitamo agatwi ry'amata. Aho ni iw'abandi cyangwa ni iwawe? Ubu wabona Aho n'utuntu ni iw'abandi. wateruye, ubu wabona n'utuntu wateruye nta naho bihuriye n'ibyo wateruye mu rugo. Mbabarira ujye kumuha ibintu bye rero mukomezanye. Ni ibiki se wowe ubwo? Ni Mbabarira ibiki ugende ubundi? umuhe ibintu bye akomezanye nabyo ave ku muryango Imyangaro. w'abandi. Ni ibihe bintu ko ari imyangaro ya inuka Mbabarira yawe? umfashe, papa Vane, mbabarira umfashe. Ca shanga tugende. Haguruka cyangwa tugende. Genda ariko bikora. genda Guteza induru Oya. z'abandi. Kongera kugaruka Umva. hano Genda urabura none biguhe. ibyo ndibukorere hano. Genda Urakora biguhe. iki se? Umva wibeshye yongera ugaruke. Genda biguhe. Ukongera ugaruke. Wowe genda Urakora biguhe. iki se? Genda Urakora guhe iki? ibintu byawe. Iki se? Urakora iki? Ye baba. Hano wageze ngo ni mama Genda Vanessa guhe wisuzugura. ibintu byawe. Hano wageze ngo ni mama Ariko Vanessa genda guhe wisuzugura ibintu byawe. wisuzugura uko wabonye. Genda guhe ibintu byawe rwose. Tugende ubimpe. Genda. Gabanyaho amagambo, tugende Komeza. ibintu byanjye. Komezanya, papa Vane. Tugende ariko ubundi ko ndeba uhagaze ugira uti genda. Wajya ukamuha ibyiwe ariko. Aremera kubimpa yarangiza akongera Ariko uriya kibazo ufite ubundi. Nabishakisha mu mutwe yabishyize. Cyangwa se yabyemeye atazi aho biri. Cya tugende. Wowe uhaza aho wabishyize. Uretse kumuraba. Urakurura se umwana. Nyine mugende ajye kubiguha. Genda ajye kubiguha. Wagira ngo ni zahabu bagutwaye, wagira ngo ni ibintu by'agaciro, wagira ngo Ibyo ari byo byose, ibyo ari byo byose nibyo, genda ubimuhe. Genda. Niyo cyaba ari ikimene Nagira ngo cy'ijerekani. nukore ingarukira ku mugore mukuru. Ngaho komezanya. Nyine se tugende. Genda. Uzajya ugaruka nyine ari uko Genda. wibye abantu nyine tugende. Ngaho Ni nimugende. ibiki wowe nakwibye iki Ariko jya wowe imbere nakwibye iki? tugende ariko ko yanze kugenda. Ubona narabyitije Yaje nabuze ngo ibintu byanjye. Nongere nicare se nibyo ushaka? Ariko ubundi warabigurishije? Wicara ndabishobora. Warabigurishije? Nta mumbarize nava ibyanjye ndabona atinya. Wambabariye ukajya kubimuha Wibonaho koko. wowe jya imbere tugende. Ntabwo gusakuza. Jya imbere nyine mugende. Mbese ngenda jya imbere Jya imbere. ntazi yabiri mama Fani. Wowe jya imbere mugende rwose, mugende. Nyine tugende. Reka wincisha hano nawe hanyure tugende. Nyine mukomeze gutya. Watambutse niba uzi aho biri. Tambuka. Ariko jya imbere. Tambuka mugende. Yewe urangiye reka ntunkore wowe jya imbere wowe uzi aho biri. Mugende ariko. Naho aje jya imbere. Mugende. Niba uzi aho biri uranjyana imbere. Mugende rwose shi, mugende ko muragatsindwa n'Imana yo mu ijuru. Mwumvire ku muryango. Puh! Mukomeze. Mbega ubwoko, uzi ko bagiye kuzanyika? Ubona batagiye kuzanyika? Papa mama Fani ngo kubita umuntu. Ngo ni inkubita umuntu, ubona batagiye kuzanyika? Ariko Mana, mbega gushaka nabi we, gushaka nabi, gushaka nabi! None se buriya ibintu abambwira ni Arabura kukurwanira ngo ubona agahinda katagiye kuzanyika? Ati fata Mu by'ukuri ngo nifate ikibando nkubite, agahinda afite ubu. Sinzi ko ibi bintu nzabishobora, ibi bintu sinzi ko bizavamo. Mana we, reka nkubwire rero. Ubuse nzakora iki? Kimbaje ni ukuntu ukubise umutwe hano. Dore kano k'inyuma ugakubise None hano se rwose, nkubiseho, dore na n'ubu umutwe uri kunjya, ariko nta kundi byagenda. None se nzagire nte? Umugore nawe ntiyoroshye. Urabona nzagira nte? Kandi aragenda agashaka inkuba, inkuba. Ntabwo ajya ashaka uworoshye, ni inkuba, ni inkuba, ntabwo ajya Aragenda agashaka wundi uzamukoza hasi. Ehe, uzamwemeza by'ukuri. Wa wundi uzamwumvisha. Ese murambwira ko ibi bintu nzakora iki koko? Ubu rero aho bigeze ngiye kujya nicara, niba yaragarutse nyine mu rugo akicara agatuza, akajya amenyera abana iposho, akabishyurira inzu yo kuryamamo, ubundi nkajya nicara nkamera gutya, ibyo akoze byose nkatunura amaso nkamwihora. None se ubu ubona nakuzakora iki? Urabona hari uzaza none haniga burundu, ndashya amaguru nkahwera burundu. Kano gasuzuguro uzakange. None se ubu urareba ibi ari Rimwe, ibiki? kabiri, gatatu. Ibi ni ibiki umbwiye? Noneho yabura no kumugukiza ngo aramukubite. Ngo mama vane, ngo fate ikibando, ngo ukubite umugore, ngo fate iki. None se ni njyewe wamuzanye? Ngo mwirukane. Ngo mwirukane wese ko atamwirukana ari we wateje Ahubwo papa ikibazo. Vanessa aratinya namubonye. Ntibamubwiye ko ari imbwa se umuntu w'umujura aba adashoboye gukubita? Natahira ibyo ngibyo nyine akaje karemerwa. None nakora iki? Nimba Iyo ushatse nabi, ushaka nabi nyine ukabimenya, uhombye arabimenya. Mba we ibintu bye nabitange birangire. Uriya mugore nawe ntiyoroshye, igihe igihe cyose uzaba atarabimuha ntabwo Ni isasu. bazumvikana. Nawe ni isasu. Nawe Wese ni uwo si isasu. Ah, papa Vanessa yageze aho nawe buri icyo avuga, kuko wasanga ibintu byose uriya mugore avuga byose ari ukuri. Hari ukuri. Aho kugira Akabura ngo ibyo avuga. Njye ikintu nabonye, papa Vanessa ashobora kuba atazi n'aho biri cyangwa se yanabigurishije. None se Oya. umugore ambwira ati tugende ubinyereke, akagaruka. None se ko yamye ambwira yuko nyine ibyo bintu ngo birahari, ahubwo ahantu biri niho ntazi, uri kumva? Niba yarabigurishije simbizi. Uzaba wumva. Ntabyo nzi. Ibyo rero ni ibimurebana nawe, ngewe simbizi, ibyo birabarebana rwose. Ngewe umva aho bigeze ngiye kuzasara nikoreye Mama ingutiya reka ku mutwe. nkureke nawe uruhukire, izuba rimeze Umva, nabi. ni ukuri ke, Ndabona urakoze. bashobora kuba bagiye Urakoze, reka kubikemura. buriya bagiye kubikemurira Abisoreze hano naho iwabo. ubutaha.